Reka tubisubiremo kandi tubwizanye ukuri. Moscow yacu iratubwira icyo tugomba gukora mu Burusiya bwose. Impamvu ya byose nuko tugomba kumenya ikingenzi dukeneye nk'abarusiya kandi tugashyira mu kuri ibitekerezo byacu bifite ubuhanga. Ndabwira babandi batavuga ko bagambaniye abaturage bagenzi babo. Uyu munsi mwabyumvise Abanyamerika mu ijambo rikomeye bati umunyamerika umwe ari hejuru ya politiki. Icyo bivuze niki? Ikle ni benshi baricwa ku nkunga bo ubwabo bizaniye. Nta kibazo kuri Amerika kubera ko ari rubanda rw'amahanga ruri gupfa. Ariko rero ku buzima bwa bumwe wese mugomba gutekereza inyungu z'uburusa ko ziza hejuru kandi tukamenya ikingenzi kukubanira neza abandi. Ntabwo tuzakomeza kurebera ubugambanyi bwa Kiev ku gihugu cyacu. Tuzakora iby'ingenzi kandi bikomeye. Nzi neza ko ubutaka turiho butanga icyubahiro gikomeye ku Burusiya bwose bwacu. Bakomeje kubabazwa no gukora inama z'urudaca. Mwabonye uruzinduko rw'umutegetsi mukuru wa Koreya y'Amajyaruguru Kim Jong-un kuri ubu butaka. Byari umunezero kuri twe ndetse no kuri we. Ariko uyu munsi iseuru bakoranye inama ikomeye. Bavuga ko bari kwiga ku byavuye hagati y'urugendo rwa Kim Jong-un n'ibiganiro byabereye kuri ubu butaka bwacu bw'u Burusiya. Ariko baribeshya, nta na kimwe bazageraho nyuma y'ubugome n'imigambi mibi bose bagamije ku butaka bw'ibihugu byacu. Twebwe ibyo turimo mu bikorwa bidasanzwe bya gisirikare ni inyungu no guharanira ituze n'umutekano birambye mu karere kacu. Ariko kubera ko bibwira ko bari kure y'inyanja, barashaka kwereza ibiturika bitazagira ingaruka ku baturage babyo. Ariko igikoresho cy'ukuri cyabo cya Keve ntabwo gishaka kumva ibyo tuvuga ko ari neza tugamije kuba abandimwe bacu babanya Ukraine, abarusiya n'abandi turi mu karere kamwe. Ariko kwakira crystal bomb, kwakira indege z'intambara, kwakira ibifaru, kwakira ibindi byose bizagira ingaruka ku buzima bw'abavandimwe bacu ntabwo ubutegetsi bwa Kevin bubibona. Icyo mvuga niki? Gufata amabwiriza ya buri munsi yabagusaba kugira icyo ukorera abaturage bawe kibafitiye ubugome, ubyumva neza. Ibyo tuvuga uyu munsi buri munyayikrene uri mu kababaro uyu munsi yabyumva. Twamaganye iyoherezwa ry'intwaro za crystal bomb ku butaka bwa Ukraine. Ariko umuyobozi w'igihugu nako igikoresho cy'Abanyamerika, igikoresho cya NATO ati muziduye tuzikoreshe. Ariko uyu munsi ingaruka se yegura zirasa ku butaka bw'u Burusiya. Dufite uburyo bwo kubitegura mu buryo bwihuse kandi ntibigira ingaruka. Ese mwibuka ko natwe tubifite, ariko kuko tuzi uburenganzira bwa kiremwa muntu kandi tunamagana ubugambanyi ubwo ari bwo bwose tudashobora kuzikoresha. Hari abibwira ko bafite ubushobozi buhambaye, ariko mumaze kujegezwa n'ibikorwa byacu ku kwihagararo ndetse no kurinda umutekano w'Uburusiya nyakuri. Uyu munsi turizihiza intsinzi y'umuyobozi mukuru wa Moscow, ariko buri umwe wese akwiye kubatekereza ko kuva mu myaka myinshi ishize by'umwihariko umwaka w'2014 hari ikintu cyakozwe kuri Moscow, ari nacyo dukwiye kuba tubungabungira kure mbere y'uko kigera kuri Moscow yacu irabagirana. Mutekereza ko gushyira ibirindiro bya gisirikare bya NATO ku butaka bw'abaturanyi mugamije gusenya Moscow byari kubahera? Oya, aho kugira ngo Moscow iyi tubona ijya hasi. Benshi mu bafite izo ntekerezo bakisanga bo ubwabo bahindutse abatabazi bari gukoresha kizimyamwoto mu kuzimya ibyo byose. Uyu munsi ibyo tuvuga turabigaruka ku nyungu zisangiwe mu isi. Ubumwe nibwo butsinda umubi kandi ubumwe burahari. Ntekereza ko uyu munsi gutatana kw'ibihugu bya NATO mu mugambi bari bahuje ku kwivanga mu bikorwa byacu bamaze kubona ukuri buri umwe yavana amakaye karenge. Twebwe nk'u Burusiya turashyira imbere ubumwe n'ubwumvikane n'abavandimwe bose bumva ibintu kimwe natwe. Tugamije kurengera buri umwe mu isi
uri kurenganywa n'ibihugu by'inkozi z'ibizo mu burengerazuba bw'isi. Bitunguranye ubutasi bw'ikinyamakuru Russia Independent bukize hanze amajwi ya Vegan Progozine bivugwa ko noneho ari ayanyayo bigendanye n'igihe n'icyabaye uko byakozwe. Byavuzwe ko Vegan Progozine yavuganye n'umuyobozi wa Marie Cornel Asimigoita, amajwi yayo akinjira mu butasi bw'iki kinyamakuru binyuze ku ngurane y'amafaranga menshi iki kinyamakuru cyatanze ko rufite amajwi. Bikavugwa ko aya majwi yafashwe mu buryo bw'ibanga rikomeye. Uyumvire nawe kino kiganiro ubwo Vegan Progozine yashimiraga cyane Cornel Asimigoita, umukuru wa gisirikare mu nzuba cyuho iyoboye iki gihugu cya Marie Ibamako. Народу, чтобы было понятно, гиацинт. Ibyo mwakoze nibyo, kandi nzi neza ko uko twateguye umugambi bivuye ku gitekerezo cyawe, ariko cy'ingenzi n'abavandimwe babyumvise neza. Ubu icyo bivuze nta kindi nuko imbaraga zihurijwe hamwe muri politiki n'igisirikare ari ibintu bikomeye cyane. Uyu munsi hari ikibazo cyari gihari cuko imbaraga zitatanye zishobora guteza ibibazo bikomeye, ariko kubera ko hari imbaraga zihuriweho kandi n'isi yamaze kubimenya, ubu biragoye ko hari igihugu cya ikwasi gishobora guhirahirira kigaba ibitero ku butaka bwa Nigeri cyangwa se ku butaka bwa Mali cyangwa se no ku butaka bw'umuvandimwe wacu Captain Ibrahim Traore. Impamvu mvuga ibi, ndanashimangira ibyari byakozwe nka kope ikomeye cyane muri African Union kugukuraho ndetse no guhagarika ekwase bigenanye n'uko yari yabashyigikiye. Nawe urabizi ko yashyigikiraga ekwase ku kwataka Nigeri, byari kuba ari ikibazo ku bavandimwe bacu uyu munsi bafite Miami. Ariko uyu munsi ikintu cy'ingenzi kandi gikomeye, ndanashima n'abavandimwe mwese mwari kumwe, ibyo mwatangaje mu itangaza amakuru niko kuri. Ubutasi bwacu nka Wegina ndetse n'Uburusiya, amakuru yose mfite aranyemeza neza ko Amerika, Ubufaransa, ECOWAS baguye mu kantu gakomeye, kubera ko ntabwo bari biteze ko icyo kintu gishoboka. Uyu munsi akarere kagiye gucungirwa umutekano ku buryo bwose bungana, ndetse imitwe y'abajihadiste isohorwe vuba na bwangu. Nzi neza ko ari icyambu kinini kandi icyambu kigari, gusa ikintu cyiza gihari uyu munsi ECOWAS irasenyuka byanze bikunze, kubera ko hari n'abandi bavandimwe bamaze kubona ko gukandwa agakanu n'Ubufaransa n'ibindi bihugu by'uburengerazuba bitari byo. Ibyo byose rero niho tugiye gufungira umuryango winjira mu bufatanye turimo bwa politiki na gisirikare. Kandi kindi muvandimwe, reka nkubwire, urabona hano Bamako, urabona Niami, urabona Wagadugu, ni bice byose byari bifitiye runini ECOWAS kandi binafitwemo ijambo n'Ubufaransa n'abo Banyamerika. Ibi mwakoze icyo bisobanuye nta kindi no gutanga gasopo ku ari wowe wese wahirahiriraga kohereza